ngo ikaze wakoze subscribe nawe utarakora subscribe iki nicyo gihe ngo tujye tubana mu biganiro byiza bigiye bitandukanye. Aka kanya Ashton Hall ari ku kibuga cy'indege aho agiye gufata rutemikirere imusubiza wabo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu mujyi wa Miami. Ashton Hall yari amaze iminsi igera muri 15 muri Afurika mu rugendo rwe rwo kuzenguruka Afurika ndetse no gusura ibihugu byo muri Afurika areba uko ibintu bigiye bitandukanye. Gusa yaje gutangaza ko nubwo yazengurutse Afurika yose yaje gusanga igihugu cy'u Rwanda kiri mu bihugu byiza bya mbere ku isi yagiyemo kuva yabaho, kuko yatangaje ko igihugu cy'u Rwanda kiruta Miami atuyemo. Tekereza nawe Miami ujye wumva mu nzozi ujye urota ugakanguka kuba Ashton Hall avuze ko igihugu cy'u Rwanda gisukuye kurusha Miami. Ni ibintu byiza, ni ibintu dukwiye kwishimira kuba turi mu gihugu kiduha amahirwe kandi gifite ibyiza abantu baza bagatangarira. Ashton Hall yageze mu Rwanda afite umunsi umwe, ariko kubera ibyiza yagiye habona byarangiye hamaze iminsi igera muri 4. Yasuye urwibutso rwa Jenoside, asura Bigogwe, asura Mariox Kid, asura Coach Gael, ajya kwa The Ben, dore ko ariho yaraye mu ijoro ryakeye, ariho bafatiye ifunguro bishimira ibintu byabagezeho. Ndetse The Ben yerekanye ko atari wa muntu mutekereza. The Ben ni umuntu uri hambo, ni umuntu uzi uko batwara abantu ejo bundi baravuze ati The Ben yatakaje agaciro. The Ben kuba yakomeye amashyi kagarara ntago ari ibintu nka The Ben yagakwiye gukora. Gusa The Ben we yarabihoreye ntiyarabasubiza, ariko yabasubije mu bikorwa. The Ben yabasubije mu bikorwa ubwo yatumiraga Ashton Hall na Ashton Small bakaza bagasangirira iwe mu rugo. Ubona ko ari igikorwa cyiza yakoze, abantu bakavuga ati The Ben twari tuzi ntago ari we. The Ben aratandukanye. Yahise atangaza avuga ko buriya kuba hambo ni ibintu byiza, ni ibintu bituma utera imbere mu buzima, cyangwa se iyo uhisemo kuba iwo ntago utera imbere, ntago utera imbere ukomeza nyine ugize umuntu wadanje bikarangira udatera imbere. Niyo mpamvu buriya bamwe bahanze muri bamwe na bamwe batajya batera imbere bitewe n'ibyo bintu. Gusa The Ben we ni umuntu uri hambo, umuntu ukunda guciringa n'abantu bose, werekana ko kuba mu buzima nubwo waba ufite amafaranga cyangwa se waba ufite fame, wabwiye fame wagize igomba kugufasha kugira ngo ubashe kwisanzura ubane n'abandi neza. Ashton Hall asize kagarara amaje kugera ku rundi rwego, amusigiye imodoka, amusigiye $5,000 by'amadolari bingana na miliyoni 7 z'amanyarwanda, amusigiye platform zimeze neza, dore ko uyu munsi bari barimo celebra ko yujuje 420. Ni ibintu byiza, ndetse amwemereye kumonetiza video zose bakoranye, kuba bari kumwe n'ibintu by'agaciro. Igitangaje Ashton Hall nyuma yo kwishimira u Rwanda, nyuma yo kuryoherwa n'u Rwanda, Ashton Hall yatangaje ko nyuma y'amezi 3 azaba ari mu Rwanda. Nyuma y'amezi 3 niho mu kwa 12 Ashton Hall azaba yagarutse mu Rwanda. Ese uko mwayibonye Ashton Hall niki asigiye aba content creator mu Rwanda? Icyo kintu nshaka kugira ngo mumbwire muri comment. Ashton Hall niki kintu asigiye aba content creator mu Rwanda, cyangwa se niki kintu asigiye aba influencer bo mu Rwanda bakwiye kwigaho, basikwiye kwisigara bigavuga ati natwe twakwiye gushyira ibintu byacu ku rundi rwego nk'uko Ashton Hall yabishyize ku rundi rwego. Kagarara amaje gukonfirma ubu niwe mu content creator ukaze dufite mu Rwanda, nta wundi mu content creator ukaze dufite.